mwese nara kwihariye. Somebody call wa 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 want to. Somebody call wa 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 want to. Somebody call wa. Somebody call wa. Somebody call wa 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 want to. Mwese nara kwihariye. Somebody call wa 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 want to. Somebody call wa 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 want to. Somebody call wa. Somebody call wa. Somebody call wa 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 want to. Turabasuhuje cyane Juda muzika makuru yanyu. Ni meza cyane. Tumeze neza the rest. Tumeze neza cyane. Ijana ku ijana. Naratwawe, naratwawe mwayikoze mu gihe kingana gute? Amashusho na audio byasohokeye rimwe. Oya. Okay. Audio mwayikoze mu gihe kingana gute? Video mwayikoze mu gihe kingana gute? Audio twayitangiye mbere. Twatangiye mbere gato turayisubika dukora ibindi. Tugaruka nyuma kuyikoraho. Urebyafashe kuyikora ntabwo byafashije kinini. Aho gwe nshaka yaramaze muri studio gihe kinini ntawamenya. Gihe yamaze muri studio nicyo nshaka kumenya. Gihe mwahereye mwayandikiye ni gihe yamaze muri studio kugeza igihe hanze. Twayanditse nko mu kwezi kwa munani kwa cyenda ku mwaka ushize isohoka muri kwa gatandatu. So mu kwa gatandatu mu kwa munani still. Mu kwa munani almost umwaka wose. Yeah. So ariko twarayisubitse bya bitewe n'impamvu zimwe na zimwe kuko kandi ndirimbo twateguye dushaka kwikorana na Austin. Then twe twanditseho turavugana bazaza shyira imibye. Nyuma duha idea yuko dukoreye hamwe twese kandi dutangiriye hamwe kikarangira ibyo byari byiza. Ya tubikora gutyo indirimbo turayisubika. Then twumvaga ko kira cyo giye kiza cyo kwisohora. Bivuze ngo iyo mwakuranye na Austin iriya muheruka gusohora mbere yiyi ari idea mwahinduye mugashyiramo Austin muri iriya yindi okay. Igitekerezo cyo gukora iriya ndirimbo naratwawe cyaturutse kuri Junior cyangwa kuri The Rest? Cyaturutse hagati yanjye nawe kubera ko akenshi turi muri practice nyine dufata session yo kuba twakwandika tufata ikintu gishyashya. So sinzi ukuntu byagenze neza. Ese ubumuhuriye ku kibazo cyo kuba mwembi mwaratwawe? Ikibazo simbizi nimba ari byiza simbizi biterwa n'uko niba nibuka neza agasije ni narakazanye Junior aradidimba yumva birimo then turadevelop bivuze ngo ninjye wushakisha impetangira bivuga. Muri iriya ndirimbo naratwawe sintekereza ko muba muvuga ko ndi gushakisha cyangwa se uburi kuvuga ko watwawe n'urukundo urimo. Ni iki muba mushaka kuvuga mu by'ukuri? Reka Junior dufashe kuko The Rest atangiye kutuzanira ibindi bintu. Okay, nyine ni undi uri muri imbyango rumuhanzi ukora sije runaka ukishyira umwanya w'umuntu uri muri ibyo ngibyo. So ni indirimbo nyine ivuga ku muntu watwawe n'umukunzi we, yaba umuhungu yaba umukobwa, nta muntu runaka iri best ni like ishingiyeho. Ibyo ari byo byose ubutumwa twashatse gutanga nubwo umuntu ukunda undi, uburyo ameze, uburyo amerewe muri we, sibyo? So The Rest yazanye ide nyine na kamerodi yazanye ukuntu just nyine icyo gihe twari mu mishinga yo gukora na Austin. Ibyo icyo gihe ibintu byose twakoraga ko twandikaga twashakaga groove Austin ashobora kujyamo tukumva ko bimatching. Hanyuma arakazana azana ka kamerodi ahera ko avuga ijambo naratwawe. So ntabwo byabanje naratwawe, yabanje ari addicted. Yeah, baby I'm addicted. Turavuga ibyo bintu bishobora kuba bizima. Then turatangira turandika turayidevelopa twisanga yabaye kuri. Ya byaje ari addicted then tuza kuvuga no katubikore mu Kinyarwanda byari byiza cyane. Muri video yanyu muri babiri Juda muzika n'abasore babiri Junior na The Rest mwakoresheje umukobwa umwe. Kuki mwakoresheje umukobwa umwe? Iyo ni trick. Muri ya video yose wabonyemo harimo umukobwa. Umukobwa umwe n'ikivunge cy'abahungu. So iyo ni trick. Uriya mukobwa niwe twebare abantu bose ubona. Like ni akantu twakoze ni creativity. Si ngombwa niba turi abantu babiri ko agomba kuba harimo abakobwa babiri. Why not tutakoresha umukobwa umwe? Urumva rero ni akantu twashatse gukora gatandukanye n'indi twakoze mbere. Bivuze ngo bariya bakungu bose bagaragara muri video baba baratwawe n'uriya mukobwa umwe. Ntago The Rest ntago wafuhiye Junior ko umukobwa yari yamwibasiye cyane kurusha access wari umufiteho? Ahubwo turabanza tunashimira uriya mukobwa kubera ko yaradufashije yumva ibyo twashaka kumubwira. Agence yadufashije turayishimiye and n'umukobwa turamushimiye amwita Sialianera Eko. Yarakoze cyane kuba yabonetse muri video kandi
nindi mishinga yindi zaza why not tushakongera tugakorana ko ibyo twamusabaga n'ibyadukoreye muri iriya video harimo imodoka ishaje cyane iriya modoka mwayikuye iriya modoka cyari igitekerezo muri mwero bitekereje ko muzakoreshaga imodoka gashaje kuriya twashakaga ahantu dushaka kubona imodoka ishaje tukayishyiramo itara inyuma abonye ko harimo itaramo ndani harimo itaramo ndani twifuzaga noneho kuba twayikoreraho tuyihagazeho ariko noneho harimo n'itaramo ndani turashakisha at the end and twabonye location tubona nta ihari tuza kubona handi ihari then turahakoresha wakoreye hehe twakoreye ni Gikondo ni amazu abiri atandukanye amwe ni mu cyumba ati n'ahandi imbere ho gatoya niho twasanzira mu modoka ndagira ngo mbasabe mwembi muvane muri nete tuganje turebana neza my lady jenara twawe murazi subizamo ni turagize ikiganiro junior nago uri kubona okay nagira ngo mbabaze hari akandi rest yarakomojeho ko kuvuga kuri script ubundi script iri andirimbo yari panze gute ni iki nka 90% ni igitekerezo ni idea director then natwe tugenda dushyiramo ibindi bintu director twambwiye ko twe twifuza ibintu twambwiye dushaka gukora video itandukanye n'izindi video twakoze apana ku mazi apana mu kabari apana ahantu nkaho hanyuma we atubwira uburyo ikintu yifuza cyari cyo atubwira location ifuza uko imeze atubwira uko yifuza like uko yifuza video mu ndani zabimeze then ikintu twakoze natwe twakoze gahunda yo gushaka location tugira imana turayibona iyo yifuzaga turamwereka aratubwira yego nta kibazo twayikoresha hanyuma ibindi 90% wabonye ku mugani nta bintu birimo ngo byatangiye ngo niba imodoka nafashe feri ngo hazemo imodoka ifashe feri ngo feruje ngo hazemo feruje no twashatse gukora nyine ikintu kiraho ngaho niba ari like harimo kwisanzura cyane kurusha uko umuntu azabona amashusho ngo bagiye mu nzu bavamo bajya hanze bafata imodoka bajya ahantu iriya ndirimbo video mwayifashe mu gihe kingana gute ni umunsi umwe unywa inzoga oh, yeah the rest unywa inzoga wapi muri iriya ndirimbo ni ibiki muba muri kunywa ni ibiki biba biri muri mu duke mu dukombe njyewe ubundi nywa ji amata n'amazi mu cya gikombe hari harimo koka oh sinzi kuko nago ngiye nsomaho kandi jiste nyine urabona twebwe ni ibiki byari bihari mujye gufata no muri ya video harimo inzoga ariko itsoma mini kunywa inzoga kuko abari bahari harimo abazinywa n'abatazinywa so iyo uri muri video uri kuri set ntago ugomba kuzana kuka gusa kuko ari zunywa ugomba no kufilfilinga nyine abahari niyo mwarabonye neza harimo n'abacupa ngira ngo so nagari amacupa yaje mamazi kandi amacupa ntabwo yagurisha mamazi nagari ntuza cyangwa ntuza ntabwo namamaje so urumva ko byanze bikunze harimo inzoga ariko twebwe ntabwo tunywa inzoga the rest ngo uri umwana w'umu batambyi cyane nanjye ndi umutambyi cyane nanjye ndi umutambyi burya muri video wagaragaye ufite amacupa ya za rikeri kubera iki ikindi ababyeyi babyakiriye gute kubibona kuriya Bulldog niwe aririmbye ngo uko dusa aho inyuma bitandukanye n'uko dusa mu mitima kandi kwikorera bibiliya cyane burya si bwo bukristo ushatse kuvuga ko kuba mu rugo baba batambyi cyangwa se kwitwa umutambyi bitakubuza gufata ku gacupa oya nshatse kuvuga ko kwiyoberanya biriho no kuba uwuriwe biriho hanyuma akabaho n'umwambaro wa business buriya kajete ari ukuntu nshobora guhura nawe nkabusanga utambaye gutyo bitewe n'uko wenda ku kazi hari dress code bagusaba and kwifotoranya n'umuntu ntabwo bivuze ko ari umukunzi wawe kuba waragaragaye ufite amacupa ntaho bihuriye no kuba umwa bihuriye ni uko usanga ari ibintu mwapanze bazanye turiya du cons umuntu agomba gukoresha director kuba ko it's urban music yakubwiye ati uraba ufite icupa bisanzwe and njye mbona nta kibazo kirimo nizihe imbogamizi mwahuye nazo muri iriya ndirimbo mu kuyandika wenda muri audio muri video challenges zose mwahuye nazo nizi utubwira nk'eshatu cyangwa ebyiri na Junior atubwira izindi bon nago ari ibintu byinshi cyane muri iriya ndirimbo uretse ko
rhythm mona bayifuza cyangwa se nk'umudi uba wifuza kugira ngo indirimbo yawe uyifate neza ko irandimbo twarayikoze bwa mbere imashini ra crashing and you had to start it again urumva niba nuza yavuze data yavuze mugiye gutangira indi kandi nkumva gahe ndi mwakoze hari danje bon icya kabiri urumva yari indirimbo twumvaga nyine tuzakorana n'umuntu umuhanzi uzwi ako turavuga reka tubyikorere kandi koko ubujya gusanga nyine reception ntabwo yabaye mbi abantu barayikunda ikindi nikira kuri video kuri video twataye umutwe mukunda wareba ko wateguye ko uri buze gukora umunsi wose ugagera kuri set saa yine ibintu byose biri tayari ugasanga noneho ikirere pa kiri kugukubita hakijima akagaruka hakijima yaba gifata kamera avuga ngo mwambare twagiye mega twahoze muri behind scene gusa twambaye twagiye ugakubita ugashyiraho fresheri warangiza akarere kagahita kakubita mukicara ku buryo ahantu twari twakoreye nyine n'umubosi waho yari yumiwe hakubira umukora nkege ntibirangira ariko burya hari n'igihe ufata umwanya wo kwicara ugasanga wa mwanya wagutwaye igihe mukuntu gusa ubu ngubu izakurikiraho twize byinshi uyu mwaka twize ibintu byinshi ku buryo tugiye gukora umuziki uri professionnel nyine turangije kumenya ngo nzajya njya gukora kuri set ariko iki kintu runaka cyose cyuzuye generali twese imbogamizi zatugezeho twese ni izo ngizo gusi iyo yangezeho nkanjye ku giti cyanjye byangishije nyine ko ibintu nkoranaga ari imikino n'akazi that's why mfite gushyiramo ingufu zishoboka next time nibura bikazaba birenze ibingibi mugira inyuma muhurire kuri mikoro mugira icyo mubwira abakunzi banyu munabasezere twavuga ko umwaka utaha ni umwaka uzaba wundi mwiza kuri Juda Music ubu ngubu yari nka presentation cyangwa se kongera kubiyereka abanyarwanda Imana inabikunze neza uko turi kubipanga turumva twafata nibura sen iri international cyangwa se cya kintu kidu promoting kuri international level hariho kuba twakorana n'abanzi bo hanze hariho kuba twakomeza gushaka none abashoramari nk'uko twakomeje tubivuga muri ino minsi ishize umushoramari wumva ko yashora muri Juda Music yaza ni kampani iri free ishobora kuba yavugana n'undi muntu uwo ari we wese bakajyana amasezerano tugakora akazi hanyuma n'abapromoters batubona mu bushobozi zino different organizations zitegura ibitaramo izitubonamo ubushobozi we are free kuza gukorana nabo ikindi turabanza no gushimira abanyarwanda kubwo icyizere baduhaye muri uyu mwaka nicyo cyatumye dukomeza gukora kandi Imana nibikunda neza uko twege turishaka uko turi kubipanga dushaka kubaha n'indi mpano iyo muri 2010 iyo muri 2018 mu kwa 12 iminsi mikuru tukayifeta neza turi kumwe nabo ntago tibuze kuvuga ibitaramo tuzakora kubera ko wenda harimo tuka ibintu by'ibiganiro biri ku ruhande ariko nibitanaboneka nabyo nta kibazo kubera ko uno mwaka twege ntago wari umwaka w'ibitaramo kuri twebwe wari umwaka wo kubanza kumvisha abanyarwanda Juda Music ni iki ese Juda Music Junior na Darius tukuba bamenyi baracyari babandi nkuko wawundi bivuga cyangwa bafite ibindi bintu birenze bazanye ariko nizera ko babonye ko umuziki wacu araho wavuye ari naho wagiye kandi turashimira itangazamakuru kubera ko mutatwakiriye batatwakiriye naho twaba turi ngiye ikintu kimwe navuga ndasaba abanyamakuru ba promoters abantu bari bo bose bafite aho bahurira n'umuziki kuduha chance ibintu kambisubiremo ndasaba abanyamakuru ba presenter abantu bose bagira bahurira no gupromoting umuziki nyarwanda niba koko watubonamo ubushobozi baduhe chance hanyuma turabiza ko chance zabo tuzapfusha ubusa 2018 ari umwaka utari mubi kuri twebwe wari mwiza kuri twebwe hari ibyo twiyemeje ubu tugeze kuri 80% tuzagerageza uburyo bwose 20% uyu mwaka urangira tuyikoze ibindi
turimo turategurira ibintu byiza twebwe dushaka tubonare ari byiza ariko nago tujya dushyiraho cyane tuyihabwa nabo cyane yabo nishora gutuma ubutadukora ibirenzeho kurushaho cyangwa se tukamenya ngo byapfiriye aha ntago ari byiza cyane tubutadukakorera ibyiza cyane turabashimira ku kizere baduhaye turashimira ingeri zose abo bose nundi tunavugaga bagomba kuduha chance baraduze harizo baduhaye ariko noneho we need more dukeneye kugaragarira abanyarwanda apana gusa nkaho dusa tugarukira hano reka batumire neza batwumve so ndabashimira cyane kuva ku munsi wa mbere badufashije uyu munsi nibo ntabwo tuzabatengo avuga ko hakunda uko mbigenza genza ngo ndamwemeza undi umunyadushya nka barafinda ngo ndamwemeza wa undi wantwaye umutima wa undi wantwaye umutima I know you're crazy in love with me yeah. And I am crazy in love. Oh, you drive me crazy. Ngagukunda. You make me crazy. Mukunzi. You drive me nuts. Let me bang bang. You make me crazy. Hey.